Covid nshyashya, variant nshyashya ya Covid yiswe Ihu Ihu. Yagaragaye mu Bufaransa, Marseille, Marseille. Mu ijoro ryakeye hahise hagaragara abantu cumi na bangahe? Na n'icyenda na babiri. babiri. 12 bafite ibimenyetso bafite byayo. Ibimenyetso byayo. Uwo muntu wagaragayeho wa mbere ariko ngo yari aturutse muri Cameroon. Ya, yari aturutse muri Cameroon. Cameroon yahise ijya mu bibazo, yari irimo yitegura ejo bundi, ngira ngo ku itariki 9 yagomba kuzakira igikombe cya Afurika, Coupe d'Afrique des Nations. Imyitozo irarimbanije. Uribuka ko natwe hari Wallahi. ikipe, niba ari iya Guinea. Guinea. Yego. Iri Kigali. Iri Kigali, bitegura n'ubundi kujya muri ayo marushanwa. Ariko barimo baravuga yuko kubera iyi mpamvu igikombe cya Afurika gishobora kutaba. Noneho ubundi mbere n'ubundi bari bagerageje mbere gatoya yuko amakipe atangira kugera muri Cameroon, bari bavuze bati: "Urabona Omicron iragize yandura vuba, yandura irahari." vuba. Bakora inama nyinshi. Umugabo witwa Patrick Motsepe niwe uyobora CAF, aravuga ati: "Mureke dukore ibishoboka byose, abantu dushakishe ukuntu aba safe, ariko igikombe kibe." None ewana. Ihutejemo. Ihu itejemo, bishobora kuba ikibazo ku buryo kandi yahagarara. Baze kutishyiraho cyane. Omicron jyewe uburyo nyizi, jyewe nzi ko ari indwara nyine yandura umuntu ahuye n'undi, wumvise akaba uwo muntu yaba ayirwaye, noneho akaba yakora yata nko ku matembabuzi undi muntu nawe akaba yayandura, cyangwa se akaba yakora nko ku kintu undi muntu yakozeho. Nibyo jyewe nyizi. Mikoro ndumva ari nk'igikoresho cy'indangururamajwi wenda, niko nyumva. Omicron ntabwo nyizi. Omicron ni ubwandu bushya bwa korona virusi yadutse vuba, butangiye gukwirakwira mu bihugu bimwe na bimwe ku isi. Ni icyo nyiziho gusa. Tukaba turimo tunakingirwa urukingo rwayo rwa kane, rwa gatatu na plutôt. Nta kindi nyiziho. Iyi ndwara yaje Omicron, yitwa Omicron, tuyizi nyine ifata nka korona virusi twaba tumenyereye, ifata nyine muri ubwo buryo bwa korona, ariko yo iri hejuru ya Omicron, nako iri hejuru ya korona. Wapi, ntabwo mbizi. Ubwandu bushya bwa Covid ntabwo ndi kubyibuka, ntabwo mbyibuka kabisa, ntabwo mbyibuka. Aho bahita ngo ikirara, ntabwo mbyibuka dada, ntabwo nakubeshya. Omicron ahubwo mbwira niyo se, aho hari iyo nzi bajya bavuga, niba ari Moderna, urumva nariba harya rwa rukingo rundi barwita ngo ikibro.